Umva nyine. Nawe si wapfa. Yewe upfuye kandi waba uhombye. Nawe wapfara. Ubwo mbona warwagahera imana. Oya. Ureba agahera Ibyo kaje bintu kwa- bya kera ndo mbikundaga bisiga kumbangamira. Sawa. Tangiye kumbangamira. Ndi kukubangamira? Oya. Ngana umufashe. I love you. I love you. Ugira gutya. Agira icyo ugahita unywa. Urumva umugabo wawe ni ubukene. Baravuga ngo nta sake ibungana imishwi, ariko nyine burya iyo wakoze nyine. Ariko ujye wibuka no gusenga, ntugashake amafaranga gusa byonyine ngo wibagirwe Imana. Bose hari ahandi nakura se? Hano inyuma, hano reba neza. Yego. Sawa, nawe wambwira nimero yawe mwishyure. Nta mufite 078. Afite ayo kungaruza ku buryo mwishyuye mu ntoki wayabona. Gushyire kuri nangahe? Ni 300. 300. Kanguhe 500. Murakoze bose, murakoze ni ukuri, Imana ibahe umugisha. Oya, widupfukamira, wapfukamira Imana. Ngaho icare, ngaho icare, ngaho icare. Urakoze, ni ukuri urakoze cyane. Ngaho icare ntarebe. 078. 32. Yego. 3 3. Yego. 92. Pombo z'indiga ye. Numva ibyo bikuta byatuma nibagirwa ibyo bagenda, numva ujya uguma iruhande. Ni ukuri ngereranyije ngo nubikore vuba na vuba. Nka Benita kaba kameze neza. Ringu. Utamenya ariko. Umva nyine. Nawe si wapfa. Yewe upfuye kandi waba uhombye. Nawe wapfara. Ubwo mbona warwagahera imana. Oya. Ureba agahera Ibyo kaje bintu kwa- bya kera ndo mbikundaga bisiga kumbangamira. Sawa. Tangiye kumbangamira. Ndi kukubangamira? Oya. Ngana umufashe. I love you. I love you. Reka nkubwire. Umva nkubwire. Ye. Umva hano. Ah, yewe. Mpamagara nkubwire. Ye. Mpamagara nkubwire. Chéri. Karame. Sinikabye neza. Yego, mbwira nyine, mbwira. Mbwire gutya. Yero ugiye kumbwira. Njyewe se? Mm. Oya, mbese. Ni wowe mugabo wanjye. Bamusanga sibyo wakihanganye koko. Okay, reka nkwereke. Wowe genda ujye iwawe, sibyo? Genda ujye iwawe, nanjye ngiye gushogosha, njye kukuzanira inkweto zawe. Kariya kagabo ni akabaga. Ndi gushaka kurarana nawe. Turararana. Shaka ahantu umubwira uko ugiye. Turararana. Tuzarana. Uri kumva? Mm. Mfite nanjye no gukura inkoko tugahita tuyigurisha tukananywa noneho. Njye noneho nahita ngenda n'abana nahaye ingurube nkaho zibaka tukinywera. N'ingurube. Yenda n'ingurube imwe tuyibage. Kariya kagabo ntabwo karyaga ingurube. Ntabwo arya ingurube. Turayirya kari ku rutuye. Umugabo agira ibintu byo kwikompurikana. Kandi buriya umukene iyo yikompurikana. Jomba. Ajya baragambaga ngo jombaho. Ase ko utangiye kuzangiza kandi inzoga zihinda. Ubu uzangiza. Kakantu urabona kweretse ugeze guhita. We Kado, ibyo byawe umeze neza? Uri mu kazi se? Hanagura, hanagura, hanagura. Gira vuba ngende. Ubundi ndirukanka. Shati ijya? Ndayikesha rwose ntigire. Eh, Ufite impeta nziza rwose bose. Kora ibyo ukora. Impeta nziza pe. Eh, Kandi rwose imeze neza cyane. Impeta ni nziza. Gira vuba ndimo ndihuta. Mugiye mu bukwe se? Oya? Hari umuntu ngiye kurebera ahantu azubaka. Nanjye ubu ngubu nafashe umugore wanjye. Umugore wanjye n'umwana umwe, urumva nyine umuntu adakoze ngo yiyuhe akuya, burya utayikoranye ntayishira. Ubu ngubu nyine umuntu aba ari kurwana ngo arebe ko yababonera amafaranga. Cyane. Ndabona akazi kawe ugakora neza. Murakoze cyane rwose, kandi rwose muzakomeza gushyiramo imbaraga cyane. Nzamenya ko mwakora. Ubundi se ko ndeba yasaga neza, ariko n'ubundi Aya, ni ukugira ngo ngere ku mukire isa neza cyane. Kandi ntanabikoze ntiwabona uko urya. Birumvikana. Hano amafaranga araboneka se? Udukeya two kugura ibirayi by'abana aciriritse nyine turaboneka pe. Jya ushyiraho, ujye ubikora ubikunze, uzatera imbere. Murakoze cyane, nanjye nizo ndoto zanjye. Urumva? Ibi biryo byapfuba bitapfuba, kwanza tugende twijyame. Ndajya kuryama nawe tutarenze. Gira vuba rero. Umva nyine. Sinkukunda. Uzi koga? Ndi koga. Mu Kivu? Mu Kivu, muri Nyabarongo. Nyabarongo ujya kogayo? No muri Sebeya. Bavuga ko Nyabarongo yica uwayizanye. Nimba yewe nzaba narahizanye. Reka tuzapfe turi gusambana. Mu izina rya Yesu. Mu buryo ntabwo wambwiye se ngo mbikore neza? Mu izina rya Yesu nzambanaga. Ntabwo nsambanaga pe. Reka noneho natwe reka tuzapfe turi kunywa inzoga. Nta kibazo. Gira vuba. Nyine. Sindenze iminota. Wirakara. Oya, urandakaje rwose. Oya, ubu mama. ngubu nari nzi ko ndi bugeyo saa 10. Ndabyumva, reka ngende, reka ngende, reka ngende, sibyo? Inkweto zanjye zikuzanira. Chéri, gira vuba. Gira vuba, kariya kagabo ndashaka kuzatandukana nako burundu. Burundu burundu. Amafaranga yanyishyuye. Ayabitse. Umbeshera. Wambayeho bibiri gusa byo naguzemo zino dodo. Agandi wagishyuye inzoga, agandi wagabitse, ndi kubyibuka. Ibyo wa mwana wawe ni aho ufite akana keza. Pamela, Kariya kana kazawe. Pamela we. Zana imbabura chéri. Kamera, kamera. Yitwa Pamela. Biba byo kumwita Kamera ubaye iki? Nari nzi ko ari kamera. Urakoze chéri. Do. Urakoze. Wiciye se? Teka. Wiciye se? Uyu nguyu ni umushyitsi chéri. Uyu ni umushyitsi. Uwo. Ni chéri wanjye. Ni chéri, ni chéri. Ni chéri wanjye. Genda, genda, papa wawe naza utabimubwira. Kagira umunwa kandi w'agakobwa ngo Pame. Pame. Nzagukuramo igihe. Wa mugani ejo ntazatakaza ikiraka. Sukiri hano se?